So twakira Ivry masaha make araba ari mu ndege agiye muri Canada. Ivry uri umvute ni ku nshuro ya mbere yawe ugiye gutaramira muri Canada. Ni byiza. Yakazi gakomeje nyine bari byiza cyane. Iyo bigeze aho wambuka ukagira no ku kurya no kuyabandi biba risaho kabisa. Ariko se ni urugendo ugezeho binyuze mu zihe nzira, mbese tuganirize tubwire ni ibitaramo ugiye kuririmbamo duha amakuru aramo. Byose ni byose ariko ubungubu kano kanya. Ni byose ubukwe n'igitaramo se? Byose. Amakwe ni abiri ariko ni ubukwe bubiri wa muntu. So buzabera he? Bumwe buri Vancouver, on est dans Toronto. Et quand on va voir mon account, on va confirmer. Ntazagaruka ariko nababivuga Simba je kure kubera yuko ntago aruherutse gusora indirimbo ntago donc navuga ko Ivry ari buri hit uyu munsi ku buryo muri Canada bamwibutse ndavuga nti wa mugani ni ugutaramo kagaruka cyangwa ni ugutaramo gatsinda washingira kuki uvuga ko atari baruri hit muri iyi minsi indirimbo zirahari akazi karahari karakorwa ngenyine ntabwo yemiye yumva Emi ntabwo Ivry arabizi ko nayumvishe ko yarayimpaye. Anyway, mu by'ukuri uzataramira ugaruke cyangwa uzatindayo gatoya? Bizagendana n'akazi igihe gihari ni uko ngomba gukora ibinjyanye byarangira nkagaruka. Ubukwe buri burikirangira ugaruka? Ariko habonetse akazi umuntu yagakora, kabonetse hano n'ubundi umuntu yagaruka agakora byose. Ahazaba hari akazi niho tuzaba tubarizwa nk'uko bisanzwe. Nako kuririmba cyangwa n'akandi gasanzwe? Nako kuririmba gusa cyangwa n'akandi gasanzwe? Nako kuririmba nta kandi nzi. Kuvuga gutema ibiti se. Ivry, ubwo ugiye ariko mu minsi ishize yanavuzwe ko Gaucho ari manager wawe biri official. Umuntu mwamaze kugira amasezerano. Erega ari na kure ntiyegere. Natwe hajya kure. Kwahari. Wabajije impande zose. Yego. Ni mutubwire ibiteye bite. Mutubwire mukorana mu buryo. Ano mwagiranye ni management igawuca umwanya no wa amasezerano ntabwo yabura arahari ariko twebwe uburyo dukorana ni kivandimwe ntabwo dukorana mu muziki gusa dufite byinshi dufatanyije umuziki ni kimwe mu byo dukorana uyu munsi turavuga ko ari management ifitemo imyaka ingahe ni ibiri ni itatu bizarangwa n'iki Ivry bizarangwa n'imyaka None se Gaucho amasezerano n'ikivandimwe birajyana buriya muri business y'umuziki ushaka ko akazi gakorwa neza mu bikora kivandimwe kugira ngo nuhomba ntubabare wahomba gute se ufite business plan wahomba gute ko amafaranga hari wahomba gute Ivry hari abandi bagiye bakwegera kugira ngo mukorane nka manager ariko se kuki byageze kuri Gaucho ukavuga uti twakorana mu buryo burambuye habaye imiki habayemo ikintu kinini habayeho kwitegereza ubwo navuga ku ruhande rwe no ku ruhande rwanjye iyo witegereje ukabona bitavamo ntiwirirwa ujyamo iyo witegereje ukabona bivamo uhera aho ngaho rero twararimbye dusanga ibyo bintu rwose birashoboka kandi neza n'ibyo tumaze kugeraho rwose nibyo umuhanzi mwiza wese yaba yifuza kandi na manager nibyo manager wese aba yifuza ku muhanzi urumva situation win-win rwose birashoboka Gaucho usanzwe uri umuhanzi ariko noneho watangiye no gufasha Ivry uzabihuza gute gukora ibikorwa byawe ariko no kurebera ibikorwa bya Ivry ahubwo urumva byoroshye kuko ndi mu byo nkunda n'ubundi nanjye nashakaga gushyirira n'itafari ku muziki w'u Rwanda kuko umuziki ugenda awukunda muri rusange umuvandimwe warabizi kuva kera so naravuze rero kubera ko ntabona umwanya uhagije reka nshake undi muntu twajyanamo nibwo uyu muvandimwe kuba ari talented mwese ntawe utabizi niwe muntu uri discipline mu muziki w'u Rwanda natangiye guhamya ijana ku ijana utangiye gukorana na Ivry ariko hari n'abavuga ko ushobora kuzafata n'undi muhanzi birangiriye kuri Ivry cyangwa n'ibivugwa ko ushobora kuzafata n'undi muhanzi nabyo birangiriye kuri Ivry hari undi ushobora kuzaza amukurikira bo bizaterwa ariko Paul Lumumba turi gukorana na Ivry kandi rega nuko wenda tubibabwiye ubu ngubu ariko tumaze umwaka tugiye kumara umwaka wuzuye dukora amasezerano avuga ingahe se ko hashize umwe avuga imyaka ni imyaka icyiza nuko biri kugenda neza uruvuga ngo tugiye projet twatangiye gukora
igihe cyo kiratangiye ni kinini dukora ku mwaka kugiye kuza ariko projet ya mbere twatangiranyeho ni giye nyine na Knowless niyo projet twaheriyeho dukora gauce aramutse ibivugwa bwo twaherekeje hano ntibagaruke nubundi aramutse atagarutse si igihombo kuri wowe cyaba ari igihombo ku gihugu ni igihombo ku gihugu ariko ni iki cyamuza cyane aka gahunda mufite ni iki cyamuza kugaruka use watema ibiti bikagwa amafaranga kuruta kuri rimwe kubanza bayabona ntago babona n'ayumbona mbere se ntarahangaha si ejo sinamubonye ni mugoroba muri tari nyo ivri abantu bitegeke rero muri Canada no bebutumwa ubagenera icyo bankeneyeho n'ubundi nk'abanyarwanda bose muri rusange icyo banziho nzi gukora neza ni umuziki rero nta kindi gishatse kunyitega ikindi nshobora kugutenguha ariko ku kijyanye n'umuziki cyo ni ukuvuga ngo n'ubundi no kuwa mbere indirimbo yitwa Forever iraba yagiye hanze aho ngiye gushutinga nubwo biriya byose twabivuze uzakora indirimbo nyamukuru ngiye gushutinga da shooting na babu Dax babu Dax rero bana abanyarwanda bari hariya n'umuntu niho barakora urumva akazi karakomeje ari nibona ari gukora urumva nabanje kontakta menye byari byo yo tuza gusanga adahari twari no kureba n'uko twanyaraga naho ari bitariye kuri odi arahari ariko ubu ngubu wo tubizi neza cyo tugiye gukora ni babu n'abantu bariyo bamurebe uje urimo gukorana na Gauci buri giye mpora nifuza ko ubutumwa bwa kuri King James akari ku mutima wawe kubera King James cyane ka torohewe muri no minsi ibyo kutoroherwa ni bya creme ubutumwa bwa kuri King James wagufasha kuba ko winjira mu muziki James ari hejuru cyane ni umwe mu bahanzi batuma n'abandi bahanzi bashyashya bizerwa kuko yabayeho kwizerwa mu gihe yari afite ubwo buryo bwo kuyobora icyo kizere yankuriye urabizi nawe sino ngo kubimbaza urabizi ko nanjye iyo habayeho kwitsaba kumuvuga mu rugaho yaramfashije yarwanyeho muri kiriya gihe ubu nanjye ndi kureba uko ndi kurya ku mbuto za bariya bakuru icyo namubwira Imana ikomeze imufashe imuzamurire imugeze kure kandi njye ndamukunda cyane igihe nakoreye ubukwe nta myaka itatu irimo kereka ni muri kubara icyo gihe irimo ikibara itatu yarashyize icyo gihe reka cita yabyemeye reka nawe ari umuntu wagwerekeje batize wenda kuzagaruka nta wamenya ariko mugenera ubutumwa mugenera ubutumwa nyuma dusoze dore ngo uriya hariya ruguru rwose turakumwiyenza ngiye abantu bashaka kwiyenza turi kumwe kandi ejo bundi arabizi neza ahubwo arabizi neza kutazagaruka neza ko ngomba kuba mpari ku itariki twavuganye ngira abanyarwanda bitegure mu buhe mwaka se itariki ari nta kibazo mu buhe mwaka itakazi nsize gutuma abantu bafite ubuzibune hanago ivri muri 2020 kugira ngo kugira ngo dusobanukirwe neza mu rugendo ivri agiyemo ntabwo atubwiye igihe ruzamara sibyo ruzamara igihe kingana rusha no kumara nk'imyaka yashize The Ben na Medi bataragaruka mu Rwanda abantu benshi baragiye bureze soza ikibazo cyanjye ivri ni iki ajyanye ku mutima imana ya kabiri ni iki ajya azamara se ikinyanya ku mutima donc kigiye kuguhangayikisha mu buzima bwawe uri hariya uri wenyine mu rwanda byangombwa biragwa Ni imyaka oya harabaye imaze batari nange. Oya nta kibazo. Kuri njye si impangayitse.
kuko nzi ko ngiye kuzana amafaranga uwo muryango umutekereza ko wabuhangayitse ni buri buze kubaho neza utitaye kugiye byatwara kugiye kuzana amafaranga ngiye nyitayeho ese vuri uramara yijya kinga n'ikintu atari banga ubundi biteganyijwe hatabaye impimindo gahunda afite ni ukwezi ukwezi kumwe gahunda afite ni ukwezi ariko ngiyewe ntago amatariki ari kwiteke ntago ariyo numva kamara kuri ngiyewe kuko nubwo nabona akazi mbere yaho wahita ugaruka Rwanda gahucara hari ibindi byose abakibikorientinga nta kibazo rwose anytime wankenera n'ubundi yakomeza ga contact management ngenda sawa urakoze.